kureka bane ko dukundan. Oh, nibi duteri soni, ahubwo biri funny. You do it right, darling, you soon will be mine. Your beauty is fine and it shine. Abu Quest, Lucky Fire, Queen Nani, and the Fido. Yafu
ifarashi y'umutuku izazana intambara ni perezida Vladimir Putin w'u Burusiya ya farashi y'umweru wabonye izateza inzara ni intambara ya Ukraine n'u Burusiya ya farashi y'igaju igajutse izaza yicaweho n'abantu babiri izaza yicaweho na rupfu ni kuzimu izaba yicaweho na Amerika na Roma nyirisitu ni kubisobanurwa mu buhanuzi iyi farashi y'igaju igajutse irimo kuza izarenganya abakristu benshi biraye benshi bazazira izina rya Yesu Kristo abandi bazazira isabato iyi nyamaswa wabonye izamuka iva mu nyanja ni Roma nyirisitu iyi nyamaswa wabonye izamuka iva mu gitaka na Amerika nibo bayoboye ubwami bw'amano y'ibyuma n'ibumba nk'uko tubibona muri Danieli igice cya kabiri izi nyamaswa ebyiri bazashyiraho itegeko ku isi utaramije inyamaswa n'igishushanyo cyayo udafashe umubare 666 azicwa hazahita habaho imperuka bya byumweru 70 wabonye biboneka muri Danieli igice cya 9 ibi byumweru 70 bizarangira mu mwaka w'2027 duhite twima ingoma y'imyaka 1000 mu byahishuye igice cya 20 tuzahita twima imyaka 1000 muri Yerusalemu umuyobozi wa siyansi ku isi witwa Tommy Fauci yavuze yuko hatagize igikorwa ngo duhagarike ibyuka bihumanya ikirere iyi si yarimbuka mu mwaka w'2027 ya myaka 6000 tubara duhereye igihe Adamu na Eva bacumuraga izarangira mu mwaka w'2027 hahite habaho imperuka twima imyaka 1000 muri Yerusalemu the prophets yasohokeye hano i Roma mu Butaliyani ifatikani kwa papa iyi addition plan ya papa Francis izarangira mu mwaka w'2027 duhite twima imyaka 1000 muri Yerusalemu benshi muri twe bazakira ikimenyetso cy'inyamaswa mu gahanga kacu bazasibamo isabato y'umunsi wa 7 iboneka mu gitabo cyo kuva igice cya 20 umurongo wa 8 nuko mu gahanga kacu no mu kiganza cyacu bazandikamo isabato y'icyumweru bisobanuye kuwa mbere w'iminsi 7 bisobanuye icyumweru ikiruhuko cya papa icyo kiruhuko tukiruhuke marayika wa 3 avuga ijwi rirenga ati nimwakire ikimenyetso cy'inyamaswa ariko benshi bazasinda vino ziba buroni babare ya myaka 600 ngo izarangira mu mwaka w'2027 ngo cyangwa bitarenze mu mwaka w'2031 ariko intambara ya Gogi na Magogi izahitiza hazaba harangiye intambara y'ikusi n'ikasikasi n'iya Haremagedoni iyi ntambara y'ikusi n'ikasikasi n'intambara ya Ukraine n'u Burusiya amushugunye kuzimu satani afungwa imyaka 1000 nyuma y'iyo myaka 1000 satani azabuhurwa agende ayobye amahanga yose ayobye imfuruka enye z'isi azakoranya amahanga batere Yerusalemu iyasaba ari intambara yo Gogi na Magogi satani n'ingabo ze Yesu muriro uzamuturuka mu kanwa yica izo ngabo za satani satani bazamwica ahinduka ivu azarimbuka by'iteka ryose n'ingabo zamukurikiye satani n'ingabo ze bazarimbuka by'iteka ryose ubutazongera kwibukwa twe tuzima imyaka 1000 muri Yerusalemu
hazaba mu munezero hazaba hijuru rishya n'isi nshya